Amazina yanjye nitwa Mutesi, mu rugo ni Gasabo. Ubu se ko nisanze ahantu nazi n'abantu mbona ko nabazi, hateye ubwoba cyane. Ese Mana, ndi hehe? Ubu papa arahangayitse. Ese ko mbona nziritse? Ayiwe, ese ibi byambayeho ryari? N'iki gihugu ndabona nakizi. Mana we, mba hafi, hateye ubwoba, kandi undengere, undinde. Njyewe rero njya gusenga kuko njya gukubita ibipinga, nkajya mbikubita, nkajya ndakubeshya. Kubeshya najyaga gupinga, ariko uyu munsi naje kumva n'urubyaro rwanjye rwose gusenga. Ese sinzagusiga, uriya mwene mama agomba kuza gusenga. Kuko ni ukuri mujye muzana n'abana banyu dusenge, n'abana mujye mubazana. Bagomba kuza bagasenga, tugasenga we, tugasenga n'urubyaro rwacu n'abagabo bacu, tukiga gusenga we. Iminsi turimo iragoye muvandimwe, ni ukuri uri inshuti yanjye, ugomba gusenga. None se sibyo njya kubwira? Sinsanga mbikubwira akabyanga akanga kunyumva. Ah, ariko najyaga nizere mpinga ko we, najyaga mpinga. Nizere ko noneho wemeye, wumvise kandi. Umva, uzi ko mutumishi Erega ugomba gusenga mukobwa we, mba nkubwire, banza nyumve. Ugomba gusenga iminsi turimo, ukajyana n'urubyaro rwawe, ukajyana n'umugabo, ukajyana na famille, kuko iminsi turimo kwinjiramo ni iminsi igoye mubyeyi we. Iragoye. Ni iminsi igoye, ariko nizere ko noneho wemeye bya gupinga, byo gusuzugura Sinzongera wabivanye. gupinga. Ntuzongere, ni ukuri. Tukiri aha, uzi ko nibutse ngeze aha ngaha ndibuka, uzi ko aha hantu Majyambere yashaka kuhagurisha, uzi ko yangezeho ashaka, umwana yaramurembanye, kararembye kenda no gupfa, ashaka amafaranga yo kumuvuza, amafaranga arayabura, angezeho mbura amafaranga. Niba yarahatanze simbizi. Gusa ntiduterwa agatwe. Oya, ntabwo dukererwa, vuba nkakwereka. Kirava kirava, tugende. Yari yanyeretse, dore aho ngaho. Yari yanyeretse Majyambere. Yari yanyeretse aha ngaha, dore uhera hano, dore hariya hose ugatambika ukageza iriya, kandi yashaka amafaranga make ashaka. Ni ubushobozi nagize, nagize ubushobozi buke. Ariko se ceceka. Nta kintu numvise. Ah, ubwo uratangiye, ubwo ni bwa buhanuzi bwa Oya, bwa nuko bwawe. ceceka. Aha, nta kintu numvise. Ntacyo numva. Ah, ceceka, ceceka. Nta kintu wumvise aho, ntabwo uri kimwe kucyumva. Nta kintu wumvise ubwo. Igira imbere gato, igira imbere gato. Gusa nanjye numvishe ikintu. Yewe, ni umuntu. Ayiwe data wa twese. Nyamuneka, ni umuntu. Uzi ko ari umuntu. Ayiwe, ni umuntu. Ayiwe. Katire. Yesu. Atu, mu izina rya Yesu we. Azimu bashya, mu izina rya Yesu. Yababa we, abazimu bashya. Yababa data ni wa twese we. umuntu n'umwana w'umukobwa. Yababa data we. Ubu se ntiyapfuye ugatwe, ubu se ntiyapfuye ugatwe. Aracyahorogoma, aracyahorogoma. Ayiwe, bamuboshye. Bamuboshye, ayiwe. Ariko se hano hafi nta muntu ngo twabona ngo dutabare? Nyamuneka mwadutabaye, ariko gira, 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 hambura, hambura. Ayiwe. Ayiwe, nyamuneka, gira, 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 hambura, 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 hambura we. Ariko se nta muntu Ayiwe, ariko abantu ni abatindi we, ni umwana w'umukobwa we. Ayiwe, ni umwana w'umukobwa bahohoteye we. Ay, n'amaguru, hambura we, hambura, hambura, hambura. Amana twasenze turengere uyu mwana w'umukobwa, bari muzima. Yewe data wa twese we. Ayiwe. Ubu se ariko nta Ariko abantu b'inaha ni abatindi we. Ayiwe, ariko ni abatindi abantu b'inaha we. Jya gutya we, uretse jya gutya, jya gutya, banza usa nk'umugarika, usa nk'umugarika, jya gutya gato. Ariko we, abantu baha ni abatindi we. Ayiwe. Mbega agasozi kabi we, mbega agasozi kabi we. Mwicaze, banza mwicaze, banza mwicaze, banza aruhuke. Mbega agasozi kabi we. Usi umwana umukobwa we turamushobora gashoboka. Umwana w'umukobwa turamugenza gute? Turamusiga aha ngaha? Ngaho mbwira, turabigenza gute? Ni ukumutwara mu rugo. Ntufite abana bangana, ariko se mwamutwaye mu rugo? Yewe, njyewe mfite abana, kadukorera umugisha icyo tuzahemberwa, icyo tuzahemberwa. Dore wa, dore n'inkweto aho bazijugunye, ariko ni abatinda, abantu baha ni abatinda. Reka tumutware tumujyane. Si ubu ibipangu byose nakomanze kweri, habuze n'umuntu n'umwe ukingurira ngo mbone akazi. Ariko abakire barirata, noneho se aya mahayo amaze iki? Nkomanga kuri iki gipangu naho ndebe nimba abana ngende, ndabona n'ibyatsi bigiye kubagerana mu nzu. Hasi ubundi ibyatsi byo ni bwoko ki ko ndaba byageze mu gipangu bigiye kwinjira? Babarire ukingure. Runo rugi kubita n'urwazo. Narinze gusaba akazi. Iki? Narinze gusaba akazi. Uruwawe ubundi wowe? Uturutse? Nturutse Kibuye. Kibuye. Ibishe n'ibiki wikoreye bimeze nk'iby'abasazi? Ni imyenda yanjye. Imyenda yawe. Ba witonze. Kibuye. Ariko mumbabarire mumpe akazi. Akazi k'iki se nkawe ushoboye gukora iki? Byose ndabizi. Iki dore. Uwo waza uko wireba urabona waza gukora hano. Hose nzaza mpaharura nkumakubure hose. None se uzajya umara gukora hano ujye gutaha Kibuye iwanyu? Cyangwa muzampa aho kuryama. Niko ubu witoreye isi yose ubona ko kino gipanga ari cyo ugomba kuza gusaba akazi. Ubundi wampamagariye mabuja. Mabuja se ubundi mabuja nyoko bujura muzi? Abaye nyoko buja utara n'akazi sura akabona urimo uramwita nyoko buja. Ngaho nyine none ushaka mbigenze gute nimba ari hano ariho mwankinguriye? Nta kazi gahari. Hose ko banze kunkingura. Nta kazi nyine gahari hano, nta kazi gahari. Ugize amahirwe yo kumbonaho, nta kazi gahari. Baba simbabarira. Mbabarire mubabarire iki? Mbabariranye. Mbabarira umpamagare. Wowe nimba utemera kuzajya ukora utaha nta kazi gahari. Ko n'ubundi nta kazi. Ntabwo nataha kuko iwacu ni kure. Njye mukozi uba hano njyenyine, byo kurya bya hano ni njye mbirya njyenyine, none urashaka nawe kunyivangamo? Ngaho tuzaza dusangira. Dusangira ibiki se? Tuzaza dusangira nyine. No. None se wese uri umukozi nyine nanjye singiye. No, I have to be here alone. I have to be here alone. We don't want anyone here. So what you have to do, you go back. Oya. Banza ugende, ubanze ugende ugaruke usa neza. Ntabwo nagenda. Ibyo bijipo, mabuja niyo yakubona ntabwo yaguhereza akazi. None se sinambaye neza. Sinambaye neza. Nambaye neza. Banza urebe igipangu urimo gukomanga. Nambaye neza. Se ubundi banza wigira no. Ngura twumvikane. Tugiye kuza amafaranga bazajya baguha tuzajya tuyagabana. Oya. Cyangwa se tuzajye twiraranira. Oya ntabwo nabyemera. Tuzajye twiraranira. Oya ntabwo nabyemera. Karame mabuja. Oya mabuja nta kibazo ariko kijyari ni kano gakobwa karimo kunesha umutwe hano gusa. Ni aka gakobwa gusa nari ndimo kuganira nako ariko nta kibazo kagiye kugenda. Tuzi ariko tuzi. Ni aka gakobwa maye ngo nimba gashaka akazi. Bayo karebe. Amakuru ni meza. Uruwahe? Kibuye. Nushaka iki? Ngo karashaka akazi da. Mabuja urumva badutunga twese abakozi babiri hano. Uraka akazi? Ndashaka akazi. Ufite ibyangombwa se? Oya nabibyibagiriwe mu rugo. Ufite imyaka ingahe? Ngaho mva ngo nta n'ibyangombwa gafite mabuja. Kareke kigende. 28. Kareke kagende mabuja. Oya. Ufite imyaka? 28. Kana ukaba nta byangombwa ugira? Ndabifite ariko nabyibagiwe. Umuntu atagira ibyangombwa? Nyine nabyibagiwe. Uzi guteka? Uzi guteka? Uzi guteka iki? Subwo aka ngaka urabona kagutekeye. Impungure. Ngaho mva bya byo kurya byo mu cyaro iriya hasi muri ba bantu. Data n'ibijumba nzi kubirya. Ngaho mva. Ibijumba sina hano tubirya kangahe? Gendere mabuja, genda ahubwo. Oya, oya, oya. Ibyo nanjye nzi kubiteka nimba ari ibyo. Umva none amakaroni urayazi? Nayo nzi. Ntuzadutekera iki? Nzabatekera imvungure nshyireho n'ibijumba n'ibishyimbo. Umva uraka nkubwire tugende mu rugo. Ariko ibyo kibazo gito cyawe ntabwo uzi guteka ibyo bijumba n'imyumbati, ntabwo ntabwo tubiteka. Icyo ukora cyo ngiye kugufasha niba uzi gukora mu rutoki. Ariko nzabishobora. Nyine niba uzi gukora mu rutoki nzakora mu rutoki, nyine niba uzi gukora mu rutoki nzakora mu rutoki. Nzi guteka imvungure nkashyiramo dodo. Ntabwo turya imvungure, nta soni. Abana bagize barya imvungure, abana bagira ntabwo barya imvungure, bazi kurya ibijumba. Ariko nzi kubiteka. Ntabwo babizi, ntabwo bazi gukora, ntabwo bazi kurya neza. Icyo kurya cyo nzagufasha gukora mu rutoki. Ni wowe wacecetse. Namubwiye ko ari imyenda yawe. Tabuzanye ibintu hano bitageze. Nyine ureka. Shyira hano ku ruhande. Ni ibi bishashe byo urabijyana he? Mabusha nta kibazo, nta kindi kintu kirimo kizima muri ibyo byari iki? Nshaka iyo nshaka aho hazajya arara. Shyira ku muryango, shyira ku muryango, waje murara ushaka imfunguzo azajya arara aho ngaho. Ubu se iwanyu wataye y'umugabo n'abana cyangwa mbona umeze nk'umuntu ushaje? Nta mugabo ndashaka. Ariko urakuze ntabwo wabura umugabo. Nta mugabo ngira. Ahubwo wenda abona wankunze. Njyewe mu bakobwa wankunze pe, kubera ko ubajije umugabo. Nziza zirimo. Maze na mabuja afite utwana twiza. We icyo uterura ki? Ese ni igiki ko ndeba twebwe iwacu tujya tubishyiramo inyanya? Mwebwe iki ni igiki ko ndari wagira ngo icyo ni ikimuri. Iyo ngiyo mu ruzungu bayita pote. Poti? Pote. Pote. Gapote. We. Bote. Ufite n'ubugambo bwinshi. Ngo ni bote. Nkora akazi utaba kundera. Reka kundera ubuvuge bwawe se. Nese wavuyeho narangije kukubura wowe. Ubundi se wa hano niwo ubonye guhera. Uraguma unyizirika warya ngo wabonye nagukunze. Ndabona wagira ngo reka natwe iwacu turi abakire. Dufite ingurube nyinshi. Uzi ko mfite ibyana by'ingurube nka 18. Ihene nyinshi zarabyaye. Yego. Gusa urumva natwe tutazaba abakire. Mu bukire buturutse mu ngurube. Ariko se reka kwangiza ibimuri by'abandi. Ako si ibimuri. Urashaka ngo mabuja nyirukane? Ibimuri ni ibi kingiye ko byanshobeye. Ibyo biri mu bintu bimwe ugiye kuzajya uhemberwa. Ugomba no kuzajya ubivomerera amazi maze. Wese uzaza ukora iki? Erega wowe nagusanze aha ngaha ni wowe ugomba gukora ibyo wari usanzwe ukora. Ubundi wowe ushoboye n'akazi uzajya aho wajya unkingura bazanigira nta hanze uraho ushinitse amenyo. Shinguka. Welcome back. Iki se cyo ni cyane? Aha wareka kerebe none uko twateye. Uyu se bamuteye kandi ko twabiye. Rekera we hagira umuntu wanduza. We wavuye hehe, witwa nde, uturuka hehe, ukomoka hehe, ko ndeba ntazi ukuntu usa. Nturuka ku Kibuye. Ikibuye si Ikibuye ni icyahe n'iryo zina? Witwa nde? Banyita Gahwagari. Nyiragaki? Nyiragahwagari. Nyirakantazi, Nyiragaki. Gahwagari. Wajya uvuga cyane. Ubu si uzamushobora, uzashobokana nawe wabona muzajya amagambo muri babiri. Baramubikira ibanga baraye hanze noneho ubwo tubaye babiri bizagenda. Abirukanisha mwese mwashaka mukajya gushakana. Mbese kubizi ko dukundana ko nta kumenera ibanga. Ikikuzanye hano mbanze nguhe woda. Ntago ari amagambo, urumva? Ujye ukora ibyo inzu yawe ngiriye. Nabyumvise. Ma! Umva se, kakantu se ubwo wari wambwiye kuri bunzanire. Ntabyo mbara wagira ngo ni banki. Ma! Asa waje nkakubwira. Numvira nawe da. Ma, nyine uyu muntu mwamukuye hehe? Ndabaza ngo umuntu araye hehe? Twamukuye hehe? Ahubwo wowe waraye hehe? Hariya ari. Uyu yaje ejo, yaje nimugoroba. Kuki utazi ko yaraye mu rugo? Kasanze cyagiye yari ari muri kuri televiziyo. Ceceka. Njye namushatse mu cyumba cye ndamubura, njya mu cyumba cye bashyitsi ndamubura. Waraye ngo waraye hehe? Ubundi mabuja yambaye yambaye ibiki? Nimba yambaye Tambuka. Tambuka. Rero ngiye mama nkubwire nyine. Reba ukuntu yambaye. Ziba wakanazi we kiki. Ejo bundi watoraguye. Ukuntu yambaye. Reba ukuntu yambaye. Abakobwa bo mu mujyi ni uko bambaye. Uretse abantu. Reba ukuntu yambaye. Piga yeye, piga yeye. Piga yeye. Nta mukobwa ugeze saa 10 ugera mu gasozi. Reba ukuntu yambaye mabuja. Banza umbwire. Oya nawe ceceka ntabwo. Oya, ntabwo. Uramurengera, urimo uramurengera. Ntabwo kunsobanurira. Urimo uramurengera. Niba umva kubaza. Uramurengera. Uranyumva neza? Kubita. Mu cyumba cyawe nakubuze. Kubita. Mu cyumba cyawe sinakubura. Tugiye kurya ndakubura. Wariye he, waraye hehe? Hariya. Kubera icyo waraye hariya? Nari nyine sanga muri. Sangahe? Sangahe? Reba ibyo yambaye. Sangahe? Abakobwa Sangahe? bo mu mujyi ni uko Sangahe? bifata. Ntabwo nibuka. Nakubwiye ngo iki? Ntabwo nibuka isaha. Nakubwiye ngo iki? Wacecetse. Ntabwo. Kubita, kubita, muhane. Ako banjye ibyo uzambaye. Muhane. Wazanye ibyo mu ishyamba. Muhane, kubita. Kubita mabuja. Muhane. Pfukama hasi. Iyi ntabwo ari Hasi, imyambarire ngo pfukama. ni uko batuye mu mujyi. Mawe. Hasi, hasi, Abantu wambwiye hasi. ko unkunda. Ndagukora rwose muri amakosa yawe. Uzajya uduti. Ndagukora rwose muri amakosa yawe. Ceceka. Nta soni. Pfukama hano. Pfukama aha. Pfukama aha. Pfukama. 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 We. Soni. Wataruye kiriya cyo mu ishyamba. Mukubite. Reba ukuntu ugiye kongera. Umva. 12. Mabuja. Niba ari saa. Gatimani nawe aramurengera. Ceceka. Aramurengera. Ndagukunda. Uramurengera ariko. Ndagukunda. Ndagukunda nawe. Mabuja aracecetse. Nta soni. Munzu vuba. Munzu vuba. Dore uko kameze. Nta soni. Munzu se. Mabuja nawe. Munzu. Ndamuhane. Munzu. Nta soni. Clé. Genda kumvisha muri telefone. Shaka telefone asha musezo. Aya masaha ni saa ngahe? Ni saa 4. Clé, kuva ejo. Ejo se ninde wakubwiye ko ntari hano? Namwe muranzonga ni ukuri. None ushatse kumfata nk'umwana w'ikigo ryiyubasha kuba atamenya ibyo arimo aravuga. Nise mucyo njye sinari ndi hano mu rugo wabajije mama. Ejo twavuye anga ku meza hari saa 3 z'ijoro. Ubwo wabona narisohotse hanze. Wariye ibyo kurya by'ijoro. Ese unabizi ko ntakunda kurya nijoro? Inda iyo ufite inda igukiza. Ako wambaye gute? Karohero w'imishinzi. Nise sinambaye. Ibi byombi ni ibiki ngibi. Ibi ni ibiki ngibi wambaye. Ndambaye ariko nawe uba uri kunzonga njyewe. Ma. Mama. Umva urebe hanga. Dore kuba umushinzi yambaye hariya. Ariko musakuza. Ayo umushinzi yambaye gute? Ngo nambaye gute? Maze ngusaba iki kintu. Iyo atambaye neza ave muri sala agende ajye kwambara neza. Njyewe narigishije umwana yarananiye. Umukobwa Kerere yarananiye, Kerere yarananiye. Kerere sohoka. Kerere yarananiye. Ma, nawe kure Kerere, amasaha. Oya yarananiye. Kerere sohoka. None ko umva Kerere si ukutubangamira ziri no kukwanga. Sohoka Kerere, sohoka. Sohoka. Ndaza ni ndakutuza Ikindi, wa musaza wawe. None se ma ntabwo mwuba. Abakozi b'Imana wagira umuntu agasanga usa wambaye gutyo bya Ibi ni ibiki ngibi? Byo ni ibintu. None si yo ngiye Sohoka. Ako mabusi. Pa muri sala tu. Mucyo kucyo. Ah, agiye twoya agenda mbere neza. Sohoka. Genda wambaye neza. Hano muri uru rugo. Ma, njyewe umukobwa umeze gutya ntabwo mushiki wanjye umeze gutya. None se ubu sinambaye mucyo bashaka Natambara neza nge. Genda wambaye neza. Njyewe ubu ugira ngo nambare ibyenda nk'ibya muto. Yambaye neza. Uriya mwatoroguye, njyamu mbabarira, ntimukantunge, mbabarira ama kuki mumbanga? Uba mbwire, ejo bundi, ejo nasohotse hano runo rupangu, ibaza umuturanyi kumwe ngo ufite mushiki wawe. Sheceka tu, ndamubona mufite, aramusobanurira ambwira ati niba ufite mushiki wawe nk'uriya waragendesheje kubera uyu mushenzi uyu nguyu, aramubwira asanga ikigori kinini cy'akarere. Umva, njyewe ubona ubu narumiwe, naravuze ibyo kandi ntabwo urabizi. Ejo bundi nagiye kubona umuntu, mbona mu gitondo arasanga umukozi hano, wa mukozi twazanye ataraye hano, ambeshya ngo araye hehe, mu nzu y'abakozi, ariko arimo kumbeshya. Urumva rero njye bya Claire njye biranyobeye. Claire mukanya yarambeshye ngo ejo yararahangaha, twamaze kurya ngaha saa 3 z'ijoro atarahagera. Ntiyari ahari. Claire. Njye Claire aranyobeye, yesu niko ndamugenza. Nsenga Imana muje ngo impundure Claire, impe Claire wanjye wa mbere. Niba aribyo nigisha simbizi. Ubu hagiye nk'uko umuvugabutumwa aje hano akaza kudusura nirwo rw'abakozi b'Imana, agasanga umukobwa ameze ko nabigenza gute, ko nabyifata muntu ariko koko mwebwe ntimuranyubaha. Claire. Nyine ava muri sajya kwambara nyine. Yambaye neza. Genda vuba, genda vuba, genda sepo, nta soni, nta soni. Ariko ni wa musaza wawe, ariko Mana, nararushye, nararushye, nararushye. Nzagira gute? Nzakora iki? Mana yanjye, nzabigenza nte? Nk'uko ko nzakora iki koko?